Un saluto al misionero Miguel. Ndatasha misionero Migeri Bemdazi Manini uri hara mu mugi wa Juárez Chihuahua muri Mexique mwiteraniro Revera Luis Gomez abereye pastori niteraniro ryose rya hariya kimwe ndetse nabandi bose badukurikiranye baturebera ku cyogajuru Amazonas cyangwa se nabaturebera kuri internet. Muri uyu mwanya uyu munsi kwa gatanu itariki 3 z'ukwezi kwa gatatu muri uyu mwaka wa 2023 katubumbure bibiliya zacu turebe mu butumwa bwiza bwa Matayo igice cya 24 umurongo wa 31. Ubwo nibwo ikimenyetso cy'umwana w'umuntu kizabonekera mu ijuru n'amoko yose yo mu isi nibwo azaboroga. Abonye umwana w'umuntu aje ku bicu byo mu ijuru afite ubushobozi n'ubwiza bwinshi, azatumisha abamarayika be ijwi rirenga ry'impanda bateranye intore ze mu birere bine, uhereye impera y'ijuru ukageza iyindi mpera yaryo. Iki nicyo cyanditswe mwene data William Soto Santiago yifashishije muri iri somo tugiye kuba turimo twumva kandi tunarireba muri uyu mwanya, ari ryo ubwiru bw'abamarayika bashinzwe gusarura. Ubutumwa bwabwirijwe itariki 19 z'ukwa 11 mu gihumbi 1997 bubwirizwa ahitwa Sumare, Sao Paulo muri Brazil. Mwicare nyamuneka. Mu butumwa bwitwa ubwiru bw'ubwami bw'Imana, ubutumwa bwabwirijwe itariki 20 z'ukwezi kwa 8 muri 2023 ubwirizwa muri Torreón muri Mexique. Aratubwira ati ni mwene data William Soto rero biciye muri ubwo bukozi uzaba urimo busohorezwa muri uwo marayika, nibwo azaba arimo ahamagaza ijwi rikomeye ry'impanda intore zose z'Imana. Rero uwo niwe marayika ufite ijwi rikomeye ry'impanda, uwo niwe marayika uzaba intumwa y'itorero, azaba ari intumwa y'itorero rya Yesu Kristo ku munsi wa nyuma mu gisekuru kibere komeza imfuruka. Nyuma yaho ndetse ni nawe uzahinduka intumwa y'ishyanga ry'Abaheburayo, kubera yuko ni umuhanuzi message intumwa ya dispensation yasezeranijwe mu buhanuzi no mu ijambo n'amagambo yavuzwe kandi azasohora muri kino gihe cy'iherezo. Rero igice n'umugabane w'iryo jambo yamaze gusohozwa nk'imbuto yabibwe igashibuka nko gushibuka kw'ingano, ariko isarura rijyanye n'iki gihe cy'iherezo kandi isarura kugira ngo risohozwe ariko gusarurwa kw'ingano. Uko gusarura gukorwa n'abamarayika b'umwana w'umuntu ari bwo bukozi buzaba buri muri marayika w'umwami Yesu Kristo. Turebe mu gitabo cy'imirongo kimwe ndetse no mu gitabo cy'ibisekuru by'itorero. Reka duhere mu gitabo cy'ibisekuru by'itorero. Ni igitabo cyasubiwemo. Aho ngaho arabitubwira nk'uko byanditse ku rupapuro 180 urupapuro rw'ijana na 182 ijana na 182. Aho naho Branham asoma aho ngaho ibyanditse mu Baheburayo igice cya 6 kuva ku murongo wa 4 kugeza kwa 9. Aho ngaho avuga iki cyanditswe agira ati kuko bidashoboka ko abamaze kuvirwa n'umucyo bagasogongera impano iva mu ijuru bakagabana ku mwuka wera bakanasogongera ijambo ryiza ry'Imana n'imbaraga z'igihe kizaza maze bakagwa bakavamo, ntibishoboka kongera kubahindura bashya ngo bihane, kuko baba bongeye kwibambira umwami w'Imana bakamukoreza isoni ku mugaragaro. Kuko dore iyo ubutaka bwanyoye imvura yabuguyeho kenshi bukameramo imyaka igirira akamaro ababuhingirwa buhabwa n'Imana umugisha, ariko niba mumeramo amahwa n'ibitovu buba buhinyutse bugeze hafi yo kuvumwa, kandi amaherezo yabwo ni ugutwikwa.
ariko bakundwa. Nubwo tuvuze dutyo, twiringiye tudashidikanya yuko ibyanyu birusha ibyo kuba byiza, nuko bizazana agakiza. Ndetse mureke nsome nahangaha muri kino gitabo. Ni mu gitabo cy'ibisekuru by'itorero n'ubundi. Ahangamwe ni data Branham akavuga ati, nabumbye Bibiliya nyishyira ku ruhande, ntangira kubitekerezaho gato ndetse ndasenga. Muri ako kanya nari ntarabona igisubizo, ubundi bushya mbumbura Bibiliya, ndimo nihuta nuvuga ngo yibumbuye atya arebaho yasoma, ariko sinayisoma. Mu buryo butunguranye umuyaga urahuha nanone, bundi bushya za mpapuro ziribumbura zijya mu Baheburayo igice cya gatandatu. Muri uwo mwanya umuyaga uhera kurahagarara, ndongera nsoma ya magambo nanone mbikoze ntyo, maze umwuka w'Imana yinjira muri icyo cyumba, mbona iyerekwa. Mu iyerekwa nabonyemo umugabo wari wambaye imyambaro yererana neza, kandi yarimo abiba imbuto mu murima azinyanyangiza mu murima. Wari umunsi ukeye, kandi iryo biba ryakorwaga ari mu gitondo. Ariko bugorobye ijoro riguye, yandika ngo mu bisekuru, ndetse hejuru haruguru handi havuga umugabo wari wambaye imyambaro yererana neza, yandika ngo ni Kristo n'abigishwa. Ariko bugorobye ijoro riguye, yandika ngo ibisekuru, nuvuga ngo ibyo ni bisekuru birindwi. Aho yarimo avuga ku bisekuru birindwi, ariko yandika ibisekuru. Nyuma yaho wa mubibyi wari wambaye imyambaro yera amariye kugenda, haza umugabo wari wambaye ibyijimye, imyambaro yijimye, nawe ashize amanga biba izindi mbuto muri za zindi wa mugabo wambaye imyenda yera yari yabibye. Iminsi iratambuka, izuba n'imvura bigwira ubutaka. Umunsi umwe ingano iza kugaragara, mbega uburyo yari nziza. Ariko umunsi waje gukurikira n'urukungu ruragaragara, ingano n'urukungu birakurana, byombi byonkaga intungamubiri zaturukaga mu butaka bumwe, byombi kandi byavirwaga n'izuba rimwe n'imvura imwe ikabigwira. Nuko umunsi umwe uza kugera ubwo amajuru yihindukije ahinduka nk'umuringa, maze ibimera byose bitangira kugira agahinda birapfa. Numva ingano izamura umutwe irataka itakambira Imana isaba imvura, urukungu narwo ruzamura ijwi rurira rusaba imvura, maze amajuru arijima, imvura iragwa, ingano yuzuye imbaraga nyinshi izamura ijwi itakambira itakisa iramya ivuga iti, umwami ashimwe. Nungurwa no kubona urukungu narwo rutoshye ruzamuye umutwe rureba hejuru ruvuga ruti haleluya, maze mpera komenya ukuri kurebana n'ihema n'iryo yerekwa. Rero ahangaha mwumvise uburyo ahuje iri yerekwa yarimo yerekwa n'umwuka wera, arihuje n'ihema ariho ndetse hazanabera uko gutandukanya cyangwa se gutanya. Ari nabwo amaze kwerekana yuko uburyo muri kino gihe hazaba hari ingano n'urukungu narwo, kandi bazaga basingiza baramya Imana bose kubera imvura bombi barimo bakira, yaba ingano kimwe ndetse n'urukungu. La parabola del sembrador. Ijambo ry'umubibyi ndetse n'imbuto mu gice cya gatandatu mu Baheburayo, ndetse no kugaragazwa kw'igihamya cy'impano zo mu mwuka byigaragariza mu iteraniro ariko ry'uruvange, iteraniro ry'uruvange.
Ibyo byose mu buryo bw'igitangaza byaje gushyirwaho umucyo. Ntimwumva? Aho ngaho niho byose bizashyirwaho umucyo. Ni mu gusohozwa kw'icyo gihe nk'uko byagaragajwe hano muri iri yerekwa. Umubibyi wari wambaye ya myambaro yera yari umwami, naho wa mubibyi wari wambaye imyambaro yijimye ni Sekibi, naho isi ni wo murima. Izo mbuto ni abantu, yaba intore kimwe ndetse n'abandi bahinyutse. Bombi baryaga ibyo kurya bimwe n'izuba rimwe n'amazi amwe. Bombi barasenze, bombi bafashwa n'Imana, kubera yuko niyo ituma izuba ryayo n'imvura yayo bigwira abeza n'ababi. Kabone n'ubwo bombi bakiriye uwo mugisha n'uko kwigaragaza gutandukanye, kugeza kuri ibyo byose ariko bari batandukanye, bari imbuto zitandukanye. Rero igisubizo dore aho cyari kiri muri Matayo 7:21 kugeza kuri 23. Ahangaha ndimo ndasoma ahangaha, ariko nka nitegerezanga kuko harimo inyandiko z'ibyo yagiye yandika, nabyo ndagenda mbibasomera, ariko nsoma ahangaha muri iki gitabo kindi. Umuntu wese, iki ni cyanditswe cyo muri Matayo 7:21 kugeza kuri 23. Umuntu wese umbwira ati mwami mwami, siwe uzinjira mu bwami bwo mu ijuru, keretse ukora ibyo data wo mu ijuru ashaka. Ahangaha handitse ubushake, yandika ngo, cyangwa se ku murongo wanditseho ubushake yandika ngo ijambo. Benshi bazambaza kuri uwo munsi bati mwami mwami, ntitwahanuraga mu izina ryawe, ntitwirukanaga abadayimoni mu izina ryawe, ntitwakoraga ibitangaza byinshi mu izina ryawe. Nibwo nzaberurira nti sinigeze kubamenya, nimumve imbere mwankozi z'ibibi mwe. Rero Yesu ntihakanye ko bakoze imirimo ikomeye, yayinda umwuka wera ashobora kuba yakorera mu muntu wari wese, ariko yego yahakanye ko atigeze abamenya. Bo ntago ari uko bari abahakanyi, ahubwo bari abahinyutse, inkozi z'ibibi ndetse abakobanyi, bari urubyaro rwa Satani. Dore uko ibintu bimeze. Wowe ntago wavuga ngo uko kwigaragaza kose ni igihamya cy'uko wuzuye cyangwa se wabyawe n'umwuka. Reka nyamuneka, yego nemera neza yuko uko kwigaragaza kose ari ikigaragaza ko umwuka wera yakora ibintu bikomeye, ariko si cyo gihamya kigaragaza ko umuntu yamaze kuzura umwuka wera. Kabone n'ubwo umuntu nk'uwo nguwo yagira uko kwigaragaza twavuze haruguru, igihamya kigaragaza ko wamaze kwakira umwuka wera uyu munsi wa none, ni kimwe ndetse na bya bindi Yesu yavuze kuri ba bandi muri Yohana 8:47. Igihamya ni ukwakira ijambo ry'ukuri rijyanye n'umunsi uriho. Arangije ashushanya ngo piramide n'ibisekuru byayo, ashyira agafureshi kerekeza mu ibere ikomeza imfuruka n'igice cyo munsi mu gisekuru cya 7, yandikamo ngo dore igihamya ni iki. Yandika n'ahangaha handi ngo igihamya cy'uko ufite umwuka. Icyo gihamya ni ikihe? Ni ukwakira ijambo ry'ukuri rijyanye n'umunsi uriho. Yesu ntabwo yigeze atsindagira ngo ashimangire akamaro k'imirimo nk'uko yavugaga ku kamaro k'ijambo. Yari azi yuko niba abantu bakiriye ijambo, imirimo iherako ikabaherekeza. Iyo ngiyo niyo Bibiliya. Mbere na mbere hazabanza haze izi nyigisho, nyuma yaho nibwo hazagaragara ibimenyetso n'ibitangaza birimo byigaragariza mu gusozwa kuzuye kwiyerekwa ry'ihema. Rero Yesu yari azi yuko hazabaho itandukaniro rikomeye ry'ijambo mu gisekuru cya Perugamu, kandi kabone n'ubwo byari mu myaka 200 mu iyerekwa ryatangiwe i Patmosi, yari azi yuko uko gutandukanya kuzabajyana kukabinjiza mu gisekuru cy'umwijima w'icuraburindi. Yari azi yuko ya nzira y'umwimerere abantu bavuyemo bakitandukanya n'Imana, ibyo byatewe no guta ijambo. Iyo wataye ijambo uba wataye Imana. Nuko rero we arimo ariyereka itoro ry'i Perugamu,
mu byukuri n'amateruro yose mu bisekuru byose arimo avuga ati nige jambo niba mwifuza ubumana ko hagati yanyu yandika ngo ubumana niba mwifuza ubumana hagati muri mwebwe ni mwakire muhikaze ijambo namba ntimukemere ko hagira ikintu cyangwa se umuntu witambika hagati yanyu n'iryo jambo ibi ngibi ndimo mbaha ijambo n'ugwishurirwa kwanjye ubwanjye nige jambo namba ntimukabyibagirwa ibyo aha ngaha mwene data buriya makomeje atubwira ati umugabane w'aya magambo wamaze gusohora ndetse imbere gato kuko ibi ngibi twari twabisomye rero mu kumenya gusa ubu bwiru buzaba burimo busohozwa n'umwuka wera muri marayika w'umwami Yesu Kristo cyangwa se muri marayika w'umwami Yesu Kristo kubimenya ni ukugira guhishurirwa gukomeye cyane kurebana n'ibintu bizaba birimo biba muri kino gihe cyerezo mu yandi magambo rero bazamenya yuko uwazaba ari marayika mesaje intumwa kandi n'ubutumwa azabazanye nibwo Kristo azashyigikira muri kino gihe cyerezo kubera yuko abandi bamarayika wa mesaje bose bageze ku iherezo ryabo Yohana umubatiza yavuze arimo avuga kuri Kristo avuga ati uyu we biramukwiriye ko ashyirwa hejuru jyewe nkacishwa bugufi kandi integuze kuza kwa kabiri kwa Kristo nawe yaravuze ati ntago babiri twahabera icyarimwe ndetse binabaye jyewe nacishwa bugufi wagashyirwa hejuru ibyo ngibyo ndetse turabisanga no mu gitabo cy'ibimenyetso birindwi ku rupapuro rwa 475 ahagana hasi ntago nzi ngo azaba arinde nta nubwo nzi bizaba yandikaho ngo azaba arindi yandikaho ngo Mose na Eliya uko bizamera yandika ngo mu mubiri wa kimuntu ntago mbizi icyo nzi gusa nuko guhinda kurindwi kunywa kuzuyemo ubwiru bwatumye haba wituze mu ijuru yandika ngo ituze nk'igice cy'isaha birashoboka ko iki cyaba ari cyo gihe nayo saha ubwo hagomba kugaragara uyu muntu ukomeye yandika ku ruhande ngo Mose na Eliya wa wundi twakomeje gutegereza birashoboka ko buno bukozi aribwo nagerageje gukoresha mpindurira abantu kugaruka ku ijambo birashoboka ko byabaye urufatiro niba ariko bimeze nzabasiga iteka ryose kuko ntago babiri bahabera icyarimwe binabaye kandi we azashyirwa hejuru yandika ngo haje undi muhanuzi wazashyirwa hejuru njyewe ncishwe bugufi ntago mbizi ariko Imana y'amahirwe yo kubireba no kubibona mbona ibyari byo aho ngaho kubireba no kubibona yandikaho ngo mwihema mbona ibyari byo yandikaho ngo Mose nabibonye bitangira kugezaho nabibonye ngarukirizaho rero mwibuke yuko aho ngaho ari mu bukozi bwa dispensation niyo mpamvu aho ngaho yanditseho Mose kubera ko mwongere kandi mwibuke yuko ubwo bukozi burimo bukorera muri dispensation y'ubwami ni ubukozi bwa dispensation aha ngaha mwene data buriya makomeje atubwira ati rero mu bwiru bw'ubwami bw'imana harimo imigisha ikomeye cyane igenewe intore z'imana abo ngabo nibo Kristo azahishurira ubwiru abahishuriye n'ibyanditswe abakingure gusobanukirwa mu bugingo abafungure n'umutima kugira ngo bizere abakingure n'umwuka wabo no gusobanukirwa kandi bazavuga bati ibi nibyo jyewe nari ntegereje kuko ibi ntago ari ibindi bindi ahubwo n'iby'imana yasezeranije muri bibiliya no mu butumwa bwa Reverend William Branham nta kuvuguruzanya guhari mu byavuzwe na Reverend William Branham ndetse nibyo birivuga ahubwo ni umucyo wagutse w'iby'Imana yatanze binyujije muri Reverend William Branham havugwa ku buhanuzi n'amagambo y'ubuhanuzi ajyanye n'iki gihe cy'iherezo rero niba
abumvise bakakira kandi bakizera ubutumwa bwa Reverend William Branham, abo ngabo bashatse kandi bagahura n'uyu mugabo bakabona uyu mubiri wa kimuntu, baba bahuye n'umwuka wera mu kwigaragaza kwe kwa nyuma. Ntago bakwiye kumushakira muri Paulo, kabone nubwo yari ari muri Paulo nawe yamwigaragarijemo, ariko igihe cya Paulo cyararangiye. Nta nubwo bakwiye kumushakira muri Mareka message wa kabiri, wa gatatu, wa kane, wa gatanu, wa gataratu, cyangwa wa karindwi, kubera ko abo bose bashoje igihe cyabo, ahubwo bagomba kumushakira mu muntu w'iki gihe cy'iherezo hashingiwe ku byasezeranijwe. Rero mu kumubona, baba bahuye babonye inkingi y'umuriro, Mareka w'isezerano Yesu Kristo yihishe kandi yishurira mu mubiri wa kimuntu kuri uyu munsi wa nyuma kugira ngo asoze gahunda ye. Rero ibyo byose ni ikimenyetso cya karindwi. Rero kubera ko ibyo byose ari ikimenyetso cya karindwi, Reverend William Branham ku rupapuro rwa 472 mu gitabo cy'ibimenyetso birindwi yaravuze ati, igihe ikimenyetso cya karindwi kizatangira kwigaragaza, nuvuga ngo nigitangira gusohora, bizaba ari ibanga mu mwuzuro. Aho ngaho ku rupapuro rwa 472 mu gitabo cy'ibimenyetso birindwi akavuga ati, rero mwitegereze ubutumwa bw'igihe cy'iherezo, dore n'ikintu kimenyetso. Ese ubutumwa bw'igihe cy'iherezo n'ubuhe Miguel? Ni ikimenyetso cya karindwi. Dore yaduhishuriye ibimenyetso bitandatu, ariko ntacyo avuga ku kimenyetso cya karindwi. Ikimenyetso cy'igihe cy'iherezo nigitangira kizaba ari ikintu kibanga mu buryo bwuzuye dushingiye kuri Bibiliya. Reka twerekeze aho ngaho ku rupapuro rwa 472. Aho ngaho ni mu gitabo cy'ibimenyetso birindwi, kuko yasomye aho ngaho agarukiriza avuga ngo dushingiye kuri Bibiliya. Ariko reka dusoze iri jambo ryose, ariko mbere yo kumenya ibyo, mwibuke ibyahishuye icumi umurongo wa mbere kugeza kwa karindwi, kuko iherezo ry'ubutumwa bw'amareka wa karindwi ubwiru bwose bw'Imana buzahera ko bumenyekane. Dore tugeze mu gihe cy'iherezo mu kumenwa kw'ikimenyetso cya karindwi. Aho ngaho niho yanditse ngo kuza kwa kabiri kwa Kristo. No kuvuga ngo ikimenyetso cya karindwi ni ukuza kwa kabiri k'umwami, ariko kuza k'umwana w'umuntu azanye n'abamarayika be. Angamwe neza atawuriya makomeje avuga ati, rero nk'uko byabaye ibanga dushingiye kuri Bibiliya, kwa kuvuka kwa Kristo, ubwana bwe, ubugimbi bwe ndetse n'ubusore bwe, habonetse itsinda rito ry'abantu gusa bamenye ubwo bwiru, kabone n'ubwo batari babusobanukiye mu buryo bwuzuye. Umwari Mariya ari we marayika ukomeye Gabriel yiyeretse, na Yosefu umugabo wa Mariya, na Simeoni na Ana, kimwe ndetse n'ababungeri bari muri cya kiraro hahandi Yesu yari yavukiye. Nyuma yaho babanyabwenge nabo babandi bagiye muri ya nzu Yesu yari arimo, kandi icyo gihe baje hashize hafi imyaka ibiri Yesu yaramaze kuvuka. Abatari abo ngabo keretse n'abandi bantu bakeya gusa, ariko nabo ni bakeya, nk'abande nka Zakariya ndetse n'umugore we Elizabeti. Kubera ko Elizabeti yatanze ubuhamya avuga ibyo yari yarizeye, nuko rero Zakariya na Elizabeti bari bazi ibirebana na buno bwiru, kandi bari bazi yuko Yohana Umubatiza umwana wabo ari we uzamutunganyiriza inzira. Rero murumva yuko ari abantu bake bamenye gutangira ko kuza kwa mbere kwa Kristo, ni nako hariho abantu bakeya cyane ku munsi wa nyuma bazamenya ubwiru bwose bwo kuza k'Umwuka Wera arimo yigaragariza mu mugabo umuntu wo ku munsi wa nyuma, kandi harimo hategurwa byose kugira ngo habeho kwigaragaza gukomeye Kristo azasohoreza muri uwo mubiri wa kimuntu. Igihe Kristo azaguruka ku ntebe y'ubwami ya Data, agaterura cya gitabo kimuhesha uburenganzira akakibumburira mu ijuru. Ibyo ngibyo nibiba uwo mubiri wa kimuntu uzaba uri ku isi, azaba noneho amaze kwitegura kugira ngo habeho uko kwigaragaza kwa nyuma, uko kwigaragaza k'ubwiza, cyangwa se uko kwigaragaza ko mu rwego rwo hejuru. Mu byahishuye igice cya cumi, aje afite agatabo kabumbuye mu kuboko kwe, akivuga nk'uko intare yivuga amaze guhinda kurindwi kumvikanisha amajwi yako. Nyuma yaho akavuga ati, igihe marayika wa karindwi azaba arimo avuza impanda, ubwiru bw'Imana nibwo buzamenyekana,
buzaburangiye nk'uko yabibwiye abagaragu be imbatazi z'abahanuzi. Nyuma yaho icyo gitabo gihesha uburenganzira akagiha umugabo runaka, ariwe waruhagarariwe na Yohana umwigishwa. Yohana umwigishwa ari aho ngaho, ari uhagarariye itoro na bamareka wa message baryo bose. Aho ngaho yarimo ajushanya itoro ryo ku munsi wa nyuma, ndetse nuwo marayika azabafite ku munsi wa nyuma. Uwo niwe Kristo azasanga afite igitabo gihesha uburenganzira akimuhe. Uhereye uwo munsi ugakomeza, ntago hazabaho icyakumira na gato ibyo Imana izakora byose ibicishije muri uwo mugabo. Kandi ubwo nibwo mu mwuzuro Kristo azaba ari muri uwo mugabo, mu mwuzuro umwuka wera azaba ari muri uwo mugabo yamwambaye mu mubiri. Rero murabyumvise uburyo iki gitabo gihesha uburenganzira kiri ku isi. Mwumvise ko avuze ko nta kizakumira na gato ibyo Imana izakorera muri uwo mugabo. None se ni iki gikomeye cyane kizaba kirimo kibera imbere mu itorero igihe ibyo bizaba? Ni gutanga kwizera kwizamurwa. Nicyo kintu gikomeye cyane, ndetse ashobora kuba yavuga ndetse akanabikorera muri uko kwigaragaza. Kandi bityo abantu bazabateza amatwi bakabyakira. Icyo nicyo kintu gikomeye cyane Imana izaba irimo ikora muri uwo mubiri wa kimuntu, birimo bikorwa ku bw'ineza y'intore z'Imana, bahabwa kwizera ko kuzamurwa. Kubera ko none se niki cyaba gikomeye? Nuguhumura amaso y'impumyi mu mubiri, cyangwa nugumura amaso y'umuntu yo mu mwuka? Igikomeye cyane nuguhumura amaso yo mu mwuka, kugira ngo abantu bityo bakire guhishurirwa ariko itorero umugeni akeneye cyane, kugira ngo ajye mu birori by'ubukwe bw'umwana w'intama mwizamurwa. Rero uku niko kwigaragaza gukomeye cyane kuzagufitwe n'iki gikoresho, aricyo gikoresho Imana izaba irimo ikoresha ikorera muri we. Kandi ntago hazaba rutangira, ni ukuvuga ngo ibyo bizaba ari ukwitanga kwayo ubwayo, kwitanga kwe ubwe, hatangwa icyo itorero rikeneye. Noneho mwumve ibyanditse mu gitabo cy'ibimenyetso birindwi ku rupapuro rwa 352, aho ngaho naho atubwira kubera ko uwo ni umwuka wera. Aho ngaho mwene data wira makatubwira ko aha ngaha niko atubwiye ngo uwo ni umwuka wera uzaba uri muri uwo muntu wamwambaye mu mubiri. Noneho ku rupapuro rwa 352 akavuga ati, muri kino gihe igihe umwuka wera azaba arimo yihishura mu minsi ya nyuma, Antikristo nawe azaba arimo yigaragariza mu mikorere ya za politike n'ibindi n'ibindi. Rero uko bizagenda nuko igihe Antikristo azaza mu mwuzuro we, noneho Imana nayo izaza mu mwuzuro wayo, yandika ngo iri kumwe na Mose na Eliya kugira ngo iducungure, yandika ngo iduhindure. Iteka ryose yabibangikanye Gahini na Beri, igikona n'inuma, mu nkuge Yuda na Yesu, bindi n'ibindi. Ndetse aho ngaho yandika ngo Imana izaza mu mwuzuro wayo muri Mose na Eliya kugira ngo iducungure, kugira ngo iduhindure. Ndetse no ku rupapuro rw'ijana na 46 rero muri icyo gihe ubwo Sekibi azakananuka avuye mu ijuru akambara umubiri mu muntu, mwuka wera nawe arazamuka akaza kwambara umubiri mu muntu. Aho ngaho ndetse yongera kwandika ngo mwuka wera yambaye umubiri mu muntu. Aha ngaha mwene data akomeje avuga ati, rero tumaze kumva yuko igihe Antikristo azaza mu mwuzuro we, nuvuga ngo Sekibi yigaragaza mu mwuzuro muri Antikristo, muri wa mugabo w'icyaha, muri icyo gihe ubwo hazaza no gukandwa, nibwo Kristo azigaragaza mu mwuzuro we wose ari mu mubiri wa kimuntu, mu mubiri w'umuntu, uwo we azaba arimo ategura.
kubera ko mbere yuko haza ububyutse, mbere yuko Imana itanga ububyutse, ibigomba kuba ifite umuntu umuhanuzi, kandi mbere na mbere Imana ibigomba kubanza ikamutegura. Ibyo ngibyo ni bya bindi twarimo dusoma handi mu gitabo cy'imirongo, mu gitabo cy'imenyetso 7 ndetse biri no mu gitabo cy'imirongo. Mwumveho uko hatubwira aho ngaho ku rupapuro rwa 26 ku murongo wa 218. Aha ngaha haratubwira ati, nuko rero twebwe muri iri joro turifuza gutekereza kuri ibyo, kandi mbibutsa yuko muri kuno gutakamba kose Imana ntago yatanga ububyutse kugeza ubwo izaba ifite umuntu uri mu buryo ashobora kuba yabwakira. Twebwe mbere yuko twakira buno ububyutse, Imana igomba kubanza igahamagara umugabo runaka ikamushyira ku ruhande ikamutoza kugira ngo ajyane ubutumwa bwayo. Yandika aho ngaho ngo umuntu wo kuzana ububyutse. Rero ubwo ni ububyutse bwa nyuma bw'itorero. Ndetse no kuri 200 tuze turebe urupapuro rwari rwo 286 kuri uwo murongo ku rupapuro rwa 34 mu gitabo cy'imirongo. Anga aravuga ati, igihe we yarimo akurikira amasomo ye mu gutozwa kwe, icyo gihe yari atarabasha gushyira mu bikorwa ubutware bwose yari afite, yari atarabikora kuko akiri umwana atarahabwa ububasha bwose. Ariko Imana yamushyizemo umwambaro wo kudapfa irimo igaragaza ko yamaze kubihabwa. Yandika ngo ngo umwambaro wo kudapfa adoption nabyo abyandikaho. Rero icyo ni ikintu Imana izakorera abana bayo umunsi umwana ku isi, izamuhamagara imushyire ku ruhande. Torero, mwumvire, wishingikirize ku ijambo rye kandi uryizere. Rero azashyira imbere mu itorero, kandi imbere mu itorero mbere yo kuza kwa Yesu Kristo, azashyira imbere mu itorero rye imbaraga zose za zindi Kristo yari afite muri we. Rero izo mbaraga zizaba ziri mu itorero. Imana mu kwifuza ko umurimo wayo wakorwa, yandika ndetse yandika ngo mbere yo kuza. Imana mu kwifuza ko umurimo wayo wakorwa yatumye umwana wayo. Umwana nawe mu kwifuza ko umurimo wayo we wakorwa atuma itorero. Kuri uwo munsi muzamenya ko ndi muri data, data akaba muri njye, nanjye nkaba muri wowe. Uwo munsi kubera ko zambaraga n'ubundi ziri muri twebwe n'Uwiteka Yehova uri muri Yesu Kristo. Zambaraga n'ubundi zari muri Kristo nizo ziri mu bana bahawe ububasha bari imbere mu mubiri wa Kristo. Uko ni uguhabwa ububasha k'umwana, akajyanwa ahantu runaka, hakabaho ibirori imbere y'abamarayika, yarangiza agashyirwa mu mwanya ukwiye, aho ni mu mubiri wa Kristo. Nuko rero uwo muntu afite ubutware. Mureke mbabwire bino, niba mwamfata nk'umufana cyangwa se umuntu ukabya muri iri joro ugakomeza, n'ubundi ibi bintu maze kubabwira bizaba, hazabaho imbaraga zizinjira mu itorero kandi ziraje. Uwo ni umwuka wera kugeza ubwo azasiga abantu, kugeza ubwo bazavuga ijambo hakaremwa ibyo ngibyo bityo nk'uko babivuze. Hejuru yandika ngo vuga ibintu bizahera ko biremwe. Ibyo ngibyo bije mu itorero ubu ngubu, ndabizi kandi nzi uko ari ukuri. Bwira uyu musozi ngo uvaha, ntushidikanye mu mutima wawe, wizere ko ibyo uvuze biri bube, kandi by'ukuri ibyo ngibyo byahera ko bikaba. Uko ni uguhabwa ububasha bw'itorero ryashyizwe mu mwanya waryo, igihe umwuzuro w'imbaraga z'umwuka wera zizinjira mu itorero. Ubwo nibwo iminwa y'abakobanyi izafungwa, bizamara igihe gitoya.
Yesu yaraje amanutse kuri wa musozi agenda umujyo umwerekeza ikaruvari. Mwumve neza, ntibizamara igihe kirekire ariko azaba ari ahangaha. Yandikaho ngaho ngo ibyo ku musozi wihindurirwaho yabaye adopte mbere yo kuza k'umwami. Bizamara agahe gatoya, agahe kinyongera. Ahangaha mwene data Uriyamu akomeje atubwira ati, mbere yuko haza kuno kwigaragaza kuzuye, mbere yuko haza kuno kwigaragaza kuzuye kwagaragaye, nuvuga ngo mwiyereko ryema Imana igomba kuba ifite umuntu runaka umuhanuzi, kandi igomba kubanza ikamutegura mbere na mbere kugira ngo ibone gutanga uwo mugisha ukomeye cyane yasezeranije. Ni ukuvuga ngo ku munsi ubwo hazaba harimo hasohora iyerekwa ry'ihema, kandi harimo haba n'ibyo bitangaza, ntago byahera ko bikaba kuri uwo munsi ngo uwo mugabo avuke uwo ngo uzakoreshwa. Agomba kuzaba yaravutse mbere na mbere. Mwumve neza, mbere yuko Imana isoza isezerano rya Mesiya cyangwa se ubukozi bwa Mesiya bw'imyaka itatu n'igice, ndetse ngo asoze igitambo cy'ibyaha, byasabye ko wa mubiri wa kimuntu ubanza kuvuka, umwuka wera yarimo yigaragarizamo. Reka turebe ku rupapuro rw'ijana na gatatu, aho ni mu gitabo cy'imirongo, umurongo wa 893. Mwumve ibyo avuga hano. Aravuga ati, kandi haje gutotezwa kuziye ba bandi bose bazifatanya nawe na ya myivumbagatanyo ye. Uvuga ngo uwo nguwo we ni rya shyirahamwe ry'amadini n'ikimenyetso cy'inyamaswa, igishushanyo cy'inyamaswa ndetse n'ikimenyetso cyayo. Rero igihe kizaba cyarenzuza watewe ikimenyetso cyayo, ntukavuga uti nzabikora nyuma. Icyaba cyiza ni uko wabikora none. Hariho bamwe bavuga ngo, ndetse barahari bavuga ngo hoya hoya, reka ntegereze icyo gihe, icyo gihe nibwo ngewe nzizera. Ntukavuga ngo nzabikora nyuma. Ibyiza ni uko wabikora uyu munsi wa none. Ramses yari makura, ariko mbibutsa yuko igihe Ramusesi yarimo akura muri bwa bubasha bwa Egiputa, Imana yari ifite Mose mu butayu, nawe kandi yarimo agenda akura. Ramusesi, aho ngo byanditse gute? Ramusesi yari afite imikorere ya politike, Imana ifite imikorere mu mwuka yayo. Aho ni mu gihe cy'uwo muhanuzi wari witeguye kuza akavugisha ishyanga ryayo. Nanone abo bombi barimo barakura, hazabaho kandi uguhangana umunsi umwe muri iyi minsi. Yandikaho ngaho ngo ihema rinini katedral. Ndetse hejuru yandikaho ngo Mose ashyiraho ngo bihwanye no gutotezwa akarongo imyivumbagatanyo cyangwa se imivurungano boycott. Hazabaho guhangana muri iyi minsi ihema Carpa Catedral. Kandi kabone nubwo byari byarahanuwe kandi yaragaragaje ko bimeze neza, ariko yari akirimo gutorezwa mu masomo yo mu butayu, ahishwe abantu bose bo mu isi, amaso yabo mu isi, ariko yari arimo atozwa, arimo atorezwa mu butayu. Noneho mutega amatwi ibyo yanditse ahangaha. Arandika ngo Mose arimo atozwa, atorezwa mu ishuri ryo mu butayu, aragiye intama, ashyiraho akarongo avuga ngo yari umupastori, yari umwungeri. Ubutayu buhwanye na Karayibe. Murabyumvise? Muri Karayibe, ku kirwa cy'umwana w'intama, ndetse muri Puerto Rico, kugira ngo byumvikane neza. Aho ngaho niho yari afite ubwo bukozi bwa dispensation, arimo abutoza. Kugira ngo bigende bite? Kugira ngo habeho kuno kwigaragaza k'ubwiza, uku guhangana kuzaba mu minsi ya nyuma.
bibera he mu ihema rinini Carpa Cathedral. Ahangamwe ni data buriya makomeje atubwira ati ariko ibyo ngibyo byari ubukozi bw'imyaka 30 arimo aravuga ku bukozi bwa Yesu mu myaka 30 kugeza ubwo Kristo yatangiye ubwo bukozi bwe kandi kabone nubwo yarahari ariko bwari ubwiru ku bantu b'idini ry'icyo gihe ntago bari basobanukiye kubwo buhanuzi n'amagambo yose yavugaga kukuza kwa Kristo ari byo byarimo bisorezwa muri Yesu kandi kugeza ubwo ngubwo bo bari bagikomeje gutegereza undi muntu undi mugabo Mesiya uzaza kandi bari bategereje Eliya runaka uzaza kandi bari bategereje bishoboka ko bari bategereje ko azaza mu igare ry'umuriro kuko wenda bo bibwiraga yuko bati nka kwa kundi yagiye ni nako azagaruka kubera ko ntago yaturuka mu ijuru mu bundi buryo niba yarajyanywe n'igare ry'umuriro nta bundi buryo Eliya azazamo nuko rero agomba kuza mu igare ry'umuriro kandi twese tuzamubona twebwe twese tuzamubona agomba kuza kabari twasanga kuko turabayobozi biyobokamana inama nkuru y'abatambyi bayoboye idini inama nkuru y'abatambyi bayoboye idini ry'abaheburayo ntago yasanga abandi bane ariko mwitegereze ubwo bwibone bari bafite ntacyo bwabamariye nkuko benshi uyu munsi bamutegereje mu buryo runaka kandi ubwo bwibone nibwo butuma batamubona batabona bo ibyo Imana irimo isohoza ibisohoreza hagati mu ishyanga ry'Imana muri kino gihe cy'iherezo nibyo birimo byongera kuba n'ubundi birimo kwisubiramo kubera ubwibone bwabo Imana iyo yihishuye irihishura ntacyo biba bivuze ngo ntago yishuriye abayobozi bakuru b'amadini noneho rero niba bo barifuzaga kumenya murebe cyagihe abanyabwenge baje barabaje ngo umwami wa Yahudi wavutse ari hehe kuko twabonye inyenyeri ye turi mu burasirazuba nyuma yaho Herode yashatse kumenya aho Mesiya yagombaga kuzavukira noneho mwumve kubera iki yifuzaga kubimenya rero kuki Herode yashatse kubimenya byari ukugira ngo amwice ntabwo byari ukugira ngo ajye kumuramya nk'uko yabivugaga mumbwire nawe njye kumuramya niyo mpamvu nawe atigeze abimuhishurira ubwo bwira bwose ahubwo yasanze Mariya nk'uko abitubwira atubwira yuko ahariho bake bari bazi ubwo bwira ariko bake cyane rero ntago yabihishuriye abayobozi b'amadini nta nubwo yabihishuriye na Herode kubera ko mwitegereza uburyo ibyo bari guhera ko bagakora bategetswe na Herode byari kugira ngo bice gusohozwa ko kuza kwa Mesiya ari hagati mu ishyanga ry'abaheburayo rero nka kwa kundi Mareko ukomeye Gabriel yabibwiye Mariya amubwira bwa bwira bwose yamubwiye kirya gihe ari nabwo atubwira ko mu gihe cy'iherezo n'ubundi hazabaho ikiganiro na marayika nk'uko Mariya nawe yabigize kirya gihe kandi by'ukuri ibyo byarabaye Mareko ukomeye Gabriel muri kino gihe cy'iherezo yari imbere mu itorero arimo aribwira bino bintu byose byagombaga kuzaba kandi yarimo aribwira no gusohozwa kukuri bibera imbere mu itorero ry'umwami habera kwigaragaza kubwiza ariko kuzaba kurimo kwigaragariza mu ihema rinini Grand Carpa Cathedral nibyo bintu byose ariko ntago bigeze bamumenya ngo bamenye ngo yarinde nta gushidikanya benshi byabasabye kumubaza kubimubaza cyangwa se barabimubajije abandi bo bakatekereza ko yari we cyangwa se byari muri we nuko ibyo ngibyo bikaba birahagije kubera ko nk'iyo agera ubwo abivuga akabivuga mbere yuko we agenda akavugwa uwo ari we abarwanya ababirwanya nta gushidikanya bari kumushaka kugira ngo bamwice kubera ko n'ubundi ni wa mwuka n'ubundi wa sekibi Imana yo iteka ryose itwara umuntu wayo igasiga umwuka wayo na sekibi nawe atwara umuntu wayo ariko umwuka we nawe ugasigara murumva yuko iteka ryose bigenda
bibangikanye nimubireba biri mu gitabo cy'ibisekuru by'itorero aho navuga ngo Imana itwara umwuka itwara nuvuga ngo Imana itwara umuntu yego ariko umwuka wayo ugasigara ndetse na Sekibi nuko Sekibi nawe atwara umuntu ariko umwuka we ugasigara nuvuga ngo iyaza kubivuga nta gushidikanya bari kumuhiga bishoboka bidashoboka kuva mu gutangira kuko ntago byaru kugira ngo bizere banamwakire muri cyagi uwo ni Herode n'abayobozi b'amadini ahubwo bashakaga kumwica nibyo Herode yashakaga gukora nyuma yaho mu gihe cy'ubukozi bwa Yesu nabwo iteka ryose baramuhigaga kandi bakamubwira ibintu kugira ngo bamugerageze nibyo twasomye muri iyi minsi yavuba iteka ryose baramwegeraga ariko yabagaze icyabazanye byari kugira ngo bamugerageze agira icyo yakora kitari cyo bamucira urubanza bamukatire ndetse banamutuke angaha mwene data wiriya makomeje atubwira hano nyuma yaho Herode yashatse kumenya aho Mesiya yagombaga kuvukira ashaka abanditsi ndetse n'abahanga mu by'amategeko ndetse n'abatware bakuru bashakashaka mu buhanuzi babwira Herode bati bigomba kubera i Betelehemu y'Yudaya kuko ariko byanditswe n'umuhanuzi kandi ibyo byanditse muri Mika igice cya kabiri umurongo wa gatanu niko ubuhanuzi bubivuga nuko rero agomba kuvukira i Betelehemu y'Yudaya none se kubera iki batagiye i Betelehemu y'Yudaya yaba umutambyi mukuru n'inama nkuru y'abandi batambyi bajyanye n'aba banyabwenge kugira ngo bajye gushaka Mesiya nuko bitari bibashishikaje wenda baratekereje bati twebwe hano tumeze neza ahubwo we azadusange hano ni nkaho Imana ibigomba gusoza ibintu mu buryo abantu baba babishakamo noneho rero nimwumve ibingibi ndetse twarabisomye muri iyi minsi ibyanditse ahavuga ngo mwene data wiriya mweranditse ngo nyuma yuko hagaragaye ikimenyetso cyo kuvuka no kuza kwa Mesiya umwami w'abami abanyabwenge baramushatse ni nako bigomba kumera ku munsi wa nyuma kandi bazamusanga nkuko byasezeranijwe kandi bazamusanga mu ihema rinini Grand Carpa Cathedral ihema rinini niba bifuza kumubona nimumushakire mu ihema dore biranditse angaha ariko ntago bazamubona mu buryo bavuga bo bibwira ko abiyereka bigomba kuba bishingiye kubyategurijwe na Reverend William Branham ndetse no mu butumwa yatanze kandi akavuga uburyo hazabaho kwigaragaza kwa nyuma ko bizabera mu ihema rinini Grand Carpa Cathedral ariko mwumve igihe hari huzuye imyaka hafi 30 igihe yigaragaje mu bukozi bwe nka Mesiya bakavuga ngo ni Belzebuli ukubaho kwa Belzebuli umutware w'abadayimoni niwe umuha kwirukana abadayimoni ntimwumva nuvuga ngo bo icyo gihe barimo bavuga ko uwari uri muri Yesu yari Belzebuli barimo bavuga ko ari Belzebuli wambaye umubiri muri Yesu ariko Kristo akabwira ati niba jyewe mabwa na Belzebuli kwirukana abadayimoni abana banyu bo babirukana bakoresheje iki ariko rero nababwira yuko ukuboko kw'Imana ariko kuma kwirukana abadayimoni kandi ubwami bw'Imana bubaguye gitumo ubwami bw'Imana buri hagati muri mwebwe rero umwuka wera yarara aho ngaho mu muntu Yesu inkingi y'umuriro marayika w'isezerano yarara aho ngaho yiyambitse umubiri wa kimuntu ntago bo bashoboraga kubona inkingi y'umuriro kubera iki rero kuko yarari mu mubiri wa kimuntu ni nka kwa kundi aherahera cyane muri rwa rusengero Salomo yubatse ndetse no muri yangando Mose yubatse ntago bashoboraga kubona inkingi y'umuriro ku ntebe y'ihongerero kuko yari ikingirijwe n'inkuta n'ibindi byose rero ntibashoboraga kuba abantu bakwinjira aho hantu keretse gusa umutambyi mukuru rero angaha aratubwira ati rero igihe antikristo azaza mu mwuzuro we Imana nayo izaza mu mwuzuro wayo kugira ngo iducungure ibyo ngibyo ni bya bindi twasomye mu mwanya watambutse umwene data wiriya mabaye nkubisubiramo ibyo rero nibyo byasezeranirijwe abizera Kristo b'imbere mu muribanga wa Kristo kandi uwo ni umugabane w'ingirakamaro cyane mu bwiru bw'ubwami bw'Imana igice ngirakamaro cyane
cyo muri kino giye cyerezo kijyanye no guhindurwa kwacu kugira ngo aducungure kandi n'ukugira ngo aduhe umubiri mushya w'iteka ryose utabura utapfa kandi uha ubwiza kuko adoption yacu n'ugucungurwa ku mubiri ubwo tuzakira umubiri w'iteka ryose ubu byutse bwo ku munsi wa nyuma mu itorero rya Yesu Kristo ubwo byutse nubwo mu gisekuru cy'ubere ikomeza imfuruka ubu byutse bwo ku munsi wa nyuma mu gisekuru cy'ubere ikomeza imfuruka ubwo byutse buzanywe n'umuntu ujahetswe n'ifarashera mu byashe 19 ntago ubwo byutse bwazanwa n'undi muntu wari wese reka tugira ikintu dusomana ku rupapuro rw'ijana na 56 ku murongo wa 13:99 aho atubwira muri icyo gisekuru Imana yahageneye ibintu runaka bigomba kuzahabera kandi nta kindi kintu kindi kitari ibyo ngibyo gishobora kuhabera ntacyo bimbwiye ngo byaba ari ibiki cyangwa se ngo umuntu yageze kubingana iki nta kintu na gito kindi gishobora kuba yagennye umuntu runaka wende umuntu w'intamenyekana cyangwa sutarize ariko akaba ashobora kuba yaratoranyije undi ariko yatoranyije uwo nguwo amuha imiterere ye impano ye imuha imibereho n'imiterere ye uko azajya avuga ndetse n'ibindi byose akwiye gukora niyo yagennye ko umuntu wa none ahitamo abantu ba none mu bindi bisobanuro havuga guhitamo gutoranya agahitamo n'abantu biyo saha biri ku rupapuro uwo ni umurongo kuri 13:99 niho arimo adusomera reka tu bisoma akanya gatoya hano naho yanditse imirongo myinshi ngirakamaro ariko reka dusome iyi ngiyi gusa aho yanditse aho ngaho ngo umuhanuzi wayo ahwanye aza afite ibisabwa byose muri icyo gisekuru cyangwa se nta kindi yanditseho cyangwa se dispensation umuhanuzi wayo ahwanye nuza afite ibisabwa byose muri icyo gisekuru ndetse yandikaho ngo umuntu wa none ndetse hasi yandikaho na none ngo abantu ba none aho ngaho murabyumvise ni umuntu wa none ngo niwe iyo izaba irimo ikoresha muri kano kanya ka none turimo ndetse no ku rupapuro rwa 36 umurongo wa 297 akatubwira ati rero niba Imana yaradutumye kugira ngo tube ba ambasaderi bayo imbaraga zose ziri mu ijuru ndetse n'Imana ibyifite muri yo byose n'abamarayika bose n'imbaraga zayo zose zishyigikira ijambo ryacu niba by'ukuri twarategetswe twaragenwe ba message baba batumwe ku bantu Imana ibigomba rero kubahiriza ijambo ryayo kubera ko yo mu buryo bw'ingirakamaro byaranditswe ko buri kintu cyose uzabohera mu isi icyo nange nzakibohera mu majuru buri kintu cyose uzabohora mu isi kizaba kibohowe mu majuru yandikaho ngo ambasaderi w'Imana ahwanye ni uwo ijuru rishyigikira icyo uzaboha cyangwa se icyo message azabohora uwo ni message nimwumva nka ambasaderi w'Imana nukuvuga ngo niwe Imana ishyigikira kugira ngo ahitemo cyangwa se atoranye nk'uko yabivuze abantu ba none bajyanye n'icyo gihe aha ngakomeje avuga ati mwene data William rero ibyo nibyo byagiye bikorwa iteka ryose hatoranyijwe abantu b'icyo gihe bagashyirwa mu muri banga wa Yesu Kristo umucunguzi wacu nuko rero nta kindi kintu cyasimbura ibyo Imana yagennye muri buri gisekuru nta kindi kintu cyabisimbura keretse ko hasora ibyo Imana yagennye rero mu gusozwa ko ibyo Imana yagennye ibyo nibyo bisoza umurimo w'Imana muri icyo gihe kandi ibyo nibyo itorero ryo muri buri gisekuru ryabaga ritegereje muri buri gisekuru rero igihe byabaga bisohoye igihe Imana yabaga yatumye message muri icyo gisekuru igihe yabaga yamutumye
aho habaga hari umuntu muri icyo gisekuru ufite ubutumwa bw'icyo gisekuru kugira ngo noneho Imana imunyuzemo itange ububyutse bwo muri icyo gisekuru. Imbere gatoya akomeje avuga ati rero avuze yuko we azakanguka. Iyo igiye mvuze ngo ni imbere gatoya nubundi ni muri ubwo butumwa, ariko nkikomeje gusoma ubwo butumwa yavuze yuko we azakanguka ku rupapuro rwa 2012 mu gitabo cy'imenyetso birindwi akavuga ngo itorero nuvuga ngo umugeni na nubu ntabwo yari yagira ububyutse, nta kintu na kimwe cyamukangura yari yagira. Umugeni na nubu nta bubyutse yari yagira, na nubu nta bubyutse na bumwe bwari bwagaragara, nta kwigaragaza kw'Imana na kumwe kwari kwagaragara kwanyeganyeza umugeni. Ahubwo ibyo turabitegereje bizabanza bikenere kwagaragara guhinda kurindwi kubwira kugira ngo kumukangure azabyohereza azabitanga kuko yabisezeranije. Yasomye mu gitabo cy'imenyetso birindwi ku papuro rwa 2012. Ntimwumva, mwumvise icyiza ni ububyutse itorero rya Yesu Kristo ku munsi wa nyuma, ni ijwi rya Kristo guhinda kurindwi kw'inkuba, ari ryo jwi rya Kristo guhinda kurindwi kw'inkuba kugaragara mu byashu gice cya 10, kandi ibyo nibyo bizahamagara bigakusanyiriza hamwe itorero rya Yesu Kristo ryo ku munsi wa nyuma mu gisekuru cy'ubere ikomeza imfuruka. Nimwumve ahangaha ku rupapuro rw'ijana na 167 mu gitabo cy'imirongo, aho ngaho aratubwira ibiri ku murongo wa 14 86. Dice aratubwira Yo creo que la iglesia ndizere ko itorero ryatangiye kumva ubutumwa kandi ryatangiye no kubusobanukirwa. Ariko nshuti zanjye mu ntega matwi, tugomba gushikama mu kugaragara k'umwana, tugomba gukura. Kwizera kwacu ntago kwari kwakura mu buryo bw'ubwenge turimo turumva buno butumwa Imana yaduhaye. Ntimwumva, mu buryo bw'ubwenge barimo bumva buno butumwa kandi tukabona n'ibimenyetso Imana itwereka nk'uko bihamirizwa na Bibiliya. Ariko kuko itorero rikeneye gushikama mu kugaragara kwe, n'ukugeza ubwo rizakomera mu mutima kandi rikaryohererwa mu mwuka, kugira ngo bityo babashe gushimangirwa. Rimwe na rimwe mu kuvuga ubutumwa, wowe ubugomba gukomera kandi ubugomba gushika mutyo, kuko ubu nka kwa kundi ushimangira umusumari kugira ngo ufate neza. Ariko rimwe igitorero rizabyakira, intore zizamagarwa zisorwe zitandukanywe. Nimwumva, uwo ni umurimo ukorwa n'abamarayika b'abasaruzi Mose na Eliya, kandi bashyirwe imbere yo kugaragara kw'Imana. Yandika ngo ahera ahera cyane, imbere yo kugaragara kw'Imana yandika ngo ahera ahera cyane. Ntimwumva, abo ngabo bagashyirwa umuntu wa none agahitamo agatoranya abantu ba none, ntimubyumvise, akabashyirahe mu gisekuru cyangwa se mu gihembwe kijyanye n'iki gihe cya none. None kubera ko mwene data William wa mumarayika ukomeye yatuzaniye buno butumwa bw'ubwiza, ubwo we muri za 74 nibwo yatangiye iki gihembwe. Noneho mu mwuzuro wacyo byabaye muri 77 nibwo yatubwiye kuri dispensation y'ubwami, maze duhera ko twinjira mu izamurwa ryo mu mwuka muri dispensation y'ubwami, kandi azana ubutumwa bwa dispensation y'ubwami, kandi turi imbere muri dispensation y'ubwami ariko mu buryo bwo mu mwuka. Rero ibyo ngibyo ubu ngubu, noneho ku iherezo rya dispensation y'ubuntu, kandi ibyo byararangiye byarabaye, ndetse hatangira dispensation y'ubwami. Rero nibwo bwa mbere ndetse ni nayo nshuro ya mbere imwe rukumbi ubwo tugiye kuba mu mibereho, cyangwa se umuntu ashobora kuba yaba mu mibereho, kuko mutega amatwi mu mpinduka za dispensation y'ubuziranenge cyangwa se kutagira icyaha, herekezwa muri dispensation y'umutimanama, ndetse tuva muri dispensation y'ubutegetsi bwa muntu. Nyuma y'ubutegetsi bwa muntu haza dispensation y'amasezerano, nyuma y'amasezerano herekezwa muri dispensation y'amategeko, nyuma y'amategeko herekezwa muri dispensation y'ubuntu.
mwumve kugarukiriza aho ngaho twavuga ngo kugarukiriza muri uwo mwanya abantu bose babaye muri uko gusobekerana kwayo ma dispensation yavuzwe bose barapfuye rero ubu niyo nshuro ya mbere ubwo umuntu abana b'abahungu n'abakobwa b'Imana intore z'Imana ari twebwe umugeni w'umunyabwenge tugiye kuba turimo tubaho mu mibereho y'impinduka za dispensation kandi tukiri muri iyi mibiri yaha mu isi kandi tuzanaba mu kunyurwa na dispensation y'ubwami turi mu mubiri wawe ubwiza no kuvuga ngo ibirimo biba none muri iyi mibiri ni buri wese muri twebwe wowe ndetse nanjye turimo turabaho mu mibereho ya dispensation y'ubwami turimo turabaho mu mibereho ya dispensation y'ubwami nka kwa kundi abigishwa byabagendekeye mu gutangira kwa dispensation y'ubuntu bo babayeho mu mibereho ya dispensation y'amategeko nyuma yaho habaho gusobekerana kwa dispensation ariyo yatangiye neza mu mwuzuro ku munsi wa Pentecote mu 120 bahera ko binjira muri dispensation y'ubuntu kandi babayeho mu ma dispensation abiri uyu munsi wa none rero natwe turimo turabaho mu mibereho duhari ku iherezo rya dispensation y'ubuntu ndetse tuninjira no mu mibereho mu buryo bwo mu mwuka kuko mwibuka yuko twaje dufite imigabane ibiri twabayeho mu izamurwa ryo mu mwuka muri dispensation y'ubwami ariko nyuma yaho tuninjira mu mibereho turi muri iyi mibiri muri dispensation y'ubwami turi muri iyi mibiri kugira ngo nyuma yaho tuzanakomeze muri dispensation y'ubwami mu ngoma y'ubwiza y'imyaka 1000 kandi turi mu mubiri w'iteka ryose ndetse uhawe ubwiza rero iri ni ryo shyanga rimwe rukumbi rizaba ririho mu mibereho y'ibyo ngibyo gusa kandi imibereho y'ubwiza nyuma no mu iteka n'iteka ryose rero mwumve umugisha ukomeye cyane dufite rero ibyo yatuzaniye byose ibyo yatubwiye byose ko dispensation y'ubwami yari iri hagati yacu uyu munsi wa none ubwo n'ukuri kwabyo ubu ngubu turimo turabikorakoraho turabasha kubikoraho intore zirahamagarwa zigashyirwa ku ruhande zigashyirwa imbere kugaragara ko Imana yandika ngo ahera cyane nzi yuko hazabaho ibintu nka kwa kundi byagendekeye abantu baho ngaho ashyira mu dukubo paradizo igihe bazamurwaga yandikaho ngo bizaba nk'uko byagendekeye abantu bo muri paradizo mu izamurwa ashushanyaho ngo ibiri komeza imfuruka ashyiraho 8 munsi yaho yandika 7 mu gisekuru cya 7 ahanditse izamurwa yerekeza gafreshi muri piramide ibi ngibi ndizera ko twari twarabisomye wenda twaba turimo tubisubiramo ku ruhande yandikaho ngo izuba ryo kweza cyangwa se gukuza kwizera kwacu izuba umucyo nanone yabyanditse aho ngaho aha ngaha mwene data buriya makomeje avuga ati rero aho ngaho niho azakura ububyutse bwo ku munsi wa nyuma ari bwo bubyutse bujyanye n'iki gihe cyerezo kandi ubwo bubyutse buzagenda bukura buba bwinshi kugeza ubwo hazasozwa mu mwuzuro iyerekwa ry'ihema kandi bitangaza bikomeye n'ibimenyetso bikomeye bizahera ko bikorwe murumva ko ibyo byose ni ibintu bigenda bikura byaguka bizagenda bikura Reverend William Branham yavuze yuko ibyo ngibyo ari bizakorwa na Mose na Eliya nuko rero utega amatwi ubwo bwiru bw'imyera ibiri buzaba urimo bwigaragaza kubw'ineza y'itorero ndetse no kubw'ineza y'ishyanga ry'Abaheburayo kuko ikimenyetso cya 7 n'imanda ya 7 ni ukuza k'umwami byombi kandi ikimenyetso cya 7 ni ukuza k'umwami ndetse n'imanda ya 7 ni Mose na Eliya ku murongo wa 12:08 aho ni ku rupapuro rw'ijana na 136 aratubwira ati
umugeni ese mbere yuko Yesu aza umugeni azafite imbaraga zose z'umwuka wera zamuhesha gukora ibitangaza akazura abapfuye n'ibindi n'ibindi nka yamvura yitumba ibyo ibyo ni bibazo ni bibazo bikurikiranye uko ari bitatu iyo ni imvura yitumba n'ibihumbi 144 by'abayahudi ese abakozi b'Imana bazaba bafite ibyo byose cyangwa dutegereje kuza kwe ni bibazo hafi nka bine bikurikiranye akaba ngo imvura yitumba ibihumbi 144 by'abayahudi hoya ahubwo ibyo ni iby'igihe cya Eliya na Mose ubwo nibwo ibitangaza bizaba ibintu abantu bakomeje gushaka nk'abapanekote bashaka ibitangaza ariko igihe ibyo bizabera ibyo bizaba mu gihe cya Eliya na Mose tugomba gutegereza kuza k'umwami gusa ariko se niba ibitangaza bi ari bya Mose na Eliya ahanga akavuga ngo kuko yavuze ngo hoya ahubwo ibitangaza nibyo mu gihe cya Mose na Eliya arangije agakurikizaho kuvuga ngo ariko tugomba gutegereza kuza k'umwami nimwumva yuko kuza k'umwami ari ukuza k'umwana w'umuntu azanye n'abamarayika be gusa mutegereze amatabaza yanyu akomeza abatunganije kandi yuzuye neza neza amavuta musenge buri saha atari buri munsi buri saha kandi mube mwiteguye mube abagwa neza kandi mube maso ibitangaza ni bya Mose na Eliya ni kimwe mu bintu yanditse angaha ndetse yongera kwandikaho ngo iyerekwa ry'ihema nibitangaza kandi twamaze kumenya yuko mwiyerekwa ry'ihema ariho hazaba harimo hasorezwa ibyo bitangaza bikorwa n'ubukozi bwa Mose na Eliya. Reverend William Branham atubwira mu butumwa bwitwa iminsi mikuru y'Imana mu gitabo cy'imirongo ku rupapuro rw'ijana na 128 ijana na 129 n'ijana na 33 ndetse n'ijana na 149 rero murumva ko byose byoroshye nuvuga ngo aho ngaho avuze ibyo dusomye aho ngaho ni mirongo yose atanze aho mushobora kuba mwabisanga rero mwumvise yuko byose byoroshye ariko byose bigashingira ku buryo Imana idukingurira ibyanditswe no gusobanukirwa kugira ngo tubisobanukirwe rero murumva ko bagomba kuba ari ishyanga rifite kwakira ibintu mu buryo bwa gihanuzi naho udafite uko kwakira ibintu mu buryo bwa gihanuzi utabifite uwo ngo ntazigera bibona ntazigera bisobanukirwa rero twumvise yuko iburengerazuba niwe waturutse umuntu ujahetswe n'ifarashi yari mu gihe cya 19 kandi twumvise yuko iburengerazuba ariho hagaragara marayika wari utandukanye n'abandi ujaguruka aturutse mu burengerazuba agana mu burasirazuba byose birahuza n'ijambo ndetse n'amagambo yose y'ubuhanuzi bujyanye n'iki gihe cyerezo nuko rero turashimira Kristo kuba yaradushyize iburengerazuba kugira ngo tubone ubwiru bw'ubwami bw'Imana bujyanye n'iki gihe cyerezo ubwo bwiru burimo busozwa buhishurwa buhinduka ukuri buhishurwa kandi ubugingo bwacu n'imitima yacu ikaba irimo ikinguka no gusobanukirwa kwacu kurimo gukinguka kugira ngo tubone dusobanukirwe kandi twizere tunakire ubwiru bw'Imana burimo busozwa muri kino gihe cyerezo buhishurirwa abagenwe muri kino gihe cyerezo ku rupapuro rw'ijana na 124 mu gitabo cy'imirongo ku murongo wa 11 01 aratubwira ati ese kuki bo batashoboye kubona Yesu nuko yari afite igitwikirizo n'Imana yari yitwikire yihishe yishyizeho maske abagiriki bashakaga kubona Imana ariko yari iri aho ngaho n'ubundi ariko bo ntago bashoboye kubona Imana kubera icyo gitwikirizo kuko yari iri mu muntu aho hari umuntu bo baje kureba Imana ariko babona umuntu ntimwumva ntago bashoboye kubona Imana kuko Imana yari yitwikiriye umubiri yihishe mu mubiri ibyo ngibyo mubizigame mu bitekerezo byanyu yandikaho ngaho hejuru ngo imirimo y'Imana mu muntu ndetse yandika ngo Imana mu miterere y'umuntu Imana yihishe mu guca bugufi ndetse yandikaho ngo Imana yihishe mu muntu cyangwa se yitwikiriye ubumuntu
yandika aho ngaho ngo Imana ifite imiterere y'umuntu, imirimo y'Imana mu muntu. Imana yihishe mu guca bugufi ndetse Imana yitwikiriye ubumuntu. Iyo mirongo yose yayanditse aho ngaho. Bo bari baje kureba Imana ariko babona umuntu. Mwumva, ntibashoboye kubona Imana kuko Imana yari yabihishe, ibihishe mu muntu. Ibyo mu bizigame mu bitekerezo byanyu. Imana yari yihishe mu muntu. Bo bashoboraga kuvuga bati nta muntu n'umwe wakora ibi ngibi keretse ari Imana. Nta n'umwe wabikora ariko kuko ari umuntu kandi nta gushidikanya yari imirimo y'Imana imugaragarizwamo. Ntimwumva bo ntibashoboye gusobanukirwa ko yari Imana yari imwihishemo, yari yihishe mu muntu, yitwikiriye ubumuntu nk'uko iteka ryose yitwikira ubumuntu. Ariko yari yabihishe kuko yari yabihishe mu rusengero muntu rwayo. Yandika ahangaha ndetse ngo umuntu ahwanye n'urusengero rwayo muntu. Imana aho yari iri mu rusengero rwayo muntu. Rero ibi noneho mubyitondere mubyumve neza, tega amatwi neza. Uko yahoze niko ari n'uyu munsi nako azahora iteka ryose. Imana yihishe kandi kihisha bisi. Imana yihishe mu biremwa abantu. Ibi ngibi mubyumve mubyitondere kandi mubizigame, niko yatangiye avuga. Bo gusa bashoboraga kubona umuntu ariko abagenwe bo bakabona Imana. Bamwe bakabona umuntu ariko abandi bakabona Imana. Ariko n'ubundi yari Imana yihishe mu kiremwa muntu. Ni ukuvuga ngo bombi ibyo babonaga byari ukuri, ndetse bo bakabona abagira icyo bakabona umuntu. By'ukuri abarebaga Imana nabo babonaga neza kurushaho, kuko uwo mwanya bamenyaga yuko muri uwo muntu ari Imana yari murimo. Nuvuga ngo barenzaga amaso igitwikirizo bakabona Imana, kandi niyo y'ingenzi cyane. Ntabwo babonaga umuntu. Icy'ingirakamaro kuri ambasaderi w'ijuru, umuhanuzi Imana iba yatumye muri buri gisekuru na buri dispensasiyo, icy'ingirakamaro n'icyo abazaniye abantu. Rero no muri kino gihe cya none icy'ingirakamaro Imana irimo ikorera mu bantu ni ugutanga kwizera ko kuzamurwa kurimo guhabwa abantu. Nicyo abantu bakeneye, ibyo ni byo umugeni akeneye. Niyo mpamvu yavuze ngo kwizera dufite ubu ntago guhagije kwatuma habaho gukira kwa Kimana. Hazakenerwa guhinda kurindwi kunywa kugira ngo kumukangure azabitanga, kuko yabisezeranije. Niba ari isezerano rero Imana igomba kurisohoza. Yari Imana yari yihishe mu kiremwa muntu ariko bombi bari mu kuri. Ni ukuvuga ngo ibyo bintu byombi bombi barimo bareba, bamwe babonaga umuntu abandi bakabona Imana, byari ukuri. Ariko kwizera kwa buri umwe, kwizera kwawe kw'icyo utabona ariko ugahera kukanacyizera mu buryo ubwo ari bwo bwose, ni Imana yari yihishe mu muntu. Hahirwa amaso yanyu kuko abona, ndetse n'amatwi yanyu kuko yumva. Ibyo abahanuzi benshi n'abakiranutsi bifuje kubona no kumva, mwebwe murimo murabyumva, nanjye nibwo ndabyumva kandi nibwo ndabibona. Imana yigaragariza imbere mu itorero ryayo, isohoza ibyo yo yasezeranije. Reka duhaguruke nyamuneka, bityo duhere ko dukomezanye n'iri somo ari ryo ubwira ubw'abamarayika bashinzwe gusarura. Hamwe natwe mwene data twubaha, mwene data akaba n'inshuti Dr. William Soto Santiago.